Atayitwaye mba bagifashe bamuze hari cyane ihene mu rugo. Ye baba we, baramufasha se? Twagifashe kizane. Akabyara ubu se, ariko se ye baba we, baye bari bakujyanye mumukomeze tugi Izindi twabuze araziriho. Mumufatanze. Twagikore, twagikomeje. Ye baba data we. Kizana aho ngaho. Mumuzane. Kizana aho ngaho. Mumuzane, ndebera ahantu yarageze, mumuzane. Kijyane we. Mujyane, kijyane. Imbere hano wowe. Ariko se umuntu mwarabananiye? Yemwe yemwe. Basore. Bahungu. Wa mumabuja Nyirangare se Nyirangare. Gasore, gasore. Yemwe yemwe. Yuhu, umuntu mu gipangu. Gasore, gasore. Gasore. Wa mumabuja bita Nyirangare se barimo ntagiye kuri bya biteleviziyo bye n'ibiradiyo. Se, kuri iri zuba yaba atagiye ku maradiyo. Yewe yewe. Aha nta muntu uhanda akaswera ke. Tora bisi. Gasore. Umuntu arabasuhuza, umuntu arabasuhuza. Mwiriwe. Mwiriwe, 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 mwiriwe. Mwiriweho. Bagifashe bamuze hari cyane ihene mu rugo. Ye baba we, baramufasha se? Twagifashe kizane. Akabyara ubu se, ariko se ye baba we, baye bari bakujyanye mumukomeze tugi Izindi twabuze araziriho. Mumufatanze. Twagikore, twagikomeje. Ye baba data we. Kizana aho ngaho. Mumuzane. Kizana aho ngaho. Mumuzane. Ndebera ahantu yarageze. Mumuzane. Imbere hano wowe. Ariko se umuntu mwarabananiye. Ariko se mwamuzane. Washanza niyize. Washanza niyize. Mwaratumenyere mwaza mugatwara ihene za mukecuru zose mwarazimaze. None yarazi ko nta muntu uhari. Ibyo wikora byose turaguhitana wowe. Zamura. Zamura hariya haruguru. Reba n'ibyo bisatsi. Zamura mwa. Ko mutazamura. Twagiye kurura. Kuriya tugende kurura ngo tugende. Mwebwe mubuza kumuhekesha. Nari ngiye kwifotora. Zamuka Nari ngiye kwifotora. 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 Zamuka vuba, zamuka. Arabacika muragakora. Ndamufite ariko araducika agiye he? Ngiye gufotora. Nari ngiye kwifotora. Uri kameramani. Ndashaka kwifotora. Uri kameramani. Nari ngiye kwifotora. Kandi reka waje. Kameramani. Waje urasubiza ngo ntabahari. Uburyo wakibonaga ngo ntabahari. Genda mubafatira. Uyu ntabwo yagenda. Komanina. Yamanitse amaboko. Yamanitse amaboko. Yamanitse amaboko. Geranye. Zamura. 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 Mwe mwamukomeza. Baragikomeza se gute we n'ufuruye amaso? Mukihore. Kireke kigende. Tugwaho mani. Kuko kireke kigende. Mureka tugwaho. Kireke kigende. Mureka tugwaho. Mureka tugwaho. Mureka gende. Mureka tugwaho. Abajura niko babateye. Ye baba we. Abajura niko babateye. Abantu mwenda neza neza mukigira imigoti mugashaka kuba abajura. Wasanga cyane nacyo kibye yahene yagaratiye. Rinete nizi. Nibyo. Turonga rinete zingahe? Uzika atumye ngo ayo katsi. Genda n'ibyogo yaje. Rebera. Twamara bagatwicara mu giti. Ntamwihorera rero. Ese yo mumufata mwebwe atarayizikura. Oya twashobora kureba icyo yaje kureba. Mwicare mutubwire uko Kintu ni icyagukura. Ebe nabyo nebe kwera kwere nkubira ahagaze bituruye imyito. Kandi bamufashe. Guteze. Kandi twe tumufane ntabwo ari byo Reba tumufane. kiriya kintu. Mwere mubujije induru. Namwe None twakwifata twenyine. namwe kirabananiye. Yaragiye gupfa mwana. Cyari kubica. Yari kubica. Kigukuramo umutima. Ahubwo babaye intwara. Ariko nawe aragudutse. Besha. Aragudutse sha. Ariko umugaragwe. Nuko mbaye umusore. Cyari cyari Iyo utabaze n'abatwishe. namwe muragikubise. Maze kuvuza indurura. Kirasamye ngira ngo kirapfuye. Nawe ugira umuntu Ariko nanjye wakwasa. kirankomerekeje. Nanjye kiranteruye. Yaramuze yarasimbuka. Muzehe arataruka. Yarasimbuka. Yarasimbuka. Mwereke se. Bamukubise Buriya ntabwo yansiga. Ubutavunika. Ubutavunika. Uyu ntusigaye. Ubutavunika. Kera ndasimbuka. Ndasimbuka urukiramende. Ndasimbuka n'uruziramende. Ubutavunika shashira mufashe. Kera ndasimbuka n'uruziramende. Mwaje tuzamuka. Mukecuru gira tuzimane rero mwana. Tugende mbagurire. Rwose tugurire kamwe. Buriya yitwara. Ariko aratarutse. Biragwira we. Uzi kumenya gifite n'ibwenge. Cyaje. Muzehe ararenze. We twakibonye nabyo gutwicara. Cyaje gute se mwe mwareba? Twakwicara hano hejuru. Kiraza kiraza. Kivuza n'induru ati nta muntu uri hano. Turije ryajya nabyo ngo twakwicara twakwicara. Noneho nashatse gikubita urubuye niciyemo hano hejuru mu giti. Uje gakambuye. Ubusanzwe namurangije kare. Fu, ibabi. Ubusanzwe namwishe kare. Yobwo ntayihurumuje. Narangiza. Mwamucundirwa iyo mutaza abatwisha ariko. Ntabwo twakuvuza induru tutababona namwe. Imana irakurengeye. Imana irandengeye. Twatinye kumanuka. ariko. Nuko twaba abagenzi bigenda n'abaturanyi naho kari kakubaye bare bayijyanye. Oya, murakoze. Ye. Hunga bana. Tuyizirikamo imbere. Tujyane. Reka hunga batongera kuyijyana da. Yewe. Gusa ko kinkubise hasi umugongo nguciye. Mureke mukireke kigende. Ntabwo umuntu yajya Nuko nyine. Ntabwo umuntu oya kugikubita ni sawa. Umuntu atakijyanye n'ubuyobozi. Turagifashe Namwe pe. murakubita byo. Reka cyangwa Ariko cyagifite uturinete twacyo ni twiza. ibyo. Hari aho mujya Waba. Yewe mukomeze musubize. Reba pime zacu Mukanya zitsindiye nanjye. kiragaruka. Kiragira. Cyaga. Cyagize ubwoba. Yagize ubwoba nzi ya nkoni mumukubise yagaruka. Yagaruka. Reba mukecuru, reba filime ziwe nazitsindiye. Zijyane. Bise mba umusitari. Dore n'ingofero. Dore n'ingofero yiwe. Niye ingofero niye. Nuko twazahura ku kabari we n'akandi gaso. Uyisiba nk'ingote. Bayirebe. Reka nza ndebe. Ayisiba nk'umugore. Muzikome mise mbitsindira. Ngo n'amarinete arayasize. Ntacyo adasize. Bisambuza ukuntu byambara neza. Izo ngo mumfotore mwana, muntu ufite telefone nkamfotore. Ese ikaba ibyo. Inkweto zanjye, ibirato byanjye nabyo arabyo. Mbese uriruka nsubita Ndetse ukansubiteho. Ndebere pfiriye aho Ubitefe nko mu masinde. Ntabwo nsubirayo ntahura na uzibuze wahombi. Ente ndebere. Abakecuru namwe mugora. Ndebere. Muze ndebere. None se uciye hehe? Ava kitaguhuma udahura nacyo kikakumena umutima. Dore ngizo wimbuka. Ntabwo ari Ahura nacyo kikaguhuma. Dore n'ikindi. Urundi warubonye. Dore nguru. Ushobora guhura nacyo wijyanye kikakumena. Uyu mwana nawe ni nka se, urabona ukuntu bagurutse. Nabyaye ingurutse. Uyu nguyu yandengera mu nzira banyata. Shaka unce nko ku bitugu akambebera. Enda hano hari kunyerera ngaho. Turi kandi. Tugende. Ngo ni ibiki ataye se munyereke ibyo ataye. Reba. Dore ngibi. Reba. Byambaye. Bise mba nk'abahanzi. Umuhungu nawe ye Gurisha ntabwo ari hoye bazagaruka aje kubitora. Agaruka ajya hehe? Uzagaruka. Utu nadutsindiye amaye inka. Ese yagaruka akabikubona. Urebe ndebe ibyo birori birori. Babyita kurebera mu mafaranga. Impereza wa mwana. Zana rubyo. Zana. Hereza hano. Wijanye hehe? Hereza rata umuhungu wanjye. Iki se abagore baracyambara. Oya, ibi ni iby'abasaza nawe. Uretse ndore nanjye. ntabwo wabijyana. Ugiye kwambara amafaranga se? Zana nkeke, ntabwo ari urugore runguru. Hunga. Yampaye nka data. None byambaye none. Nta muntu waniza telefone ngo mufotore ha. Aya ni mwifu. Umusitari yayobye ubwenge. Reba ukuntu yambaye rinete. Birakubera. Waje urabyambara ugiye ku misiyoni. Nibyo. Ni igihaha. Ko ntareba se. Abaye igihaha. Ibyo ni byo kurebera mu mafaranga. Bacanye. Ubundi ufite na telefone ngo mufotore. Oya mwifoto. Ngo mufotora yabyanze. Abaye gitaha. Umuntu yabijyana gusenga. Ibyo. Mama yawe. Kwa mugani jewe ngo reka nigere nandi mu kazi. Yego sha. Numvise muvuze induru. Nari mbahuruye. Ngo nzajya Muze. Yego. Yesha urakoze Nari mwana. mbahuruye. Murakoze. Niduhura ku gasantere unyibutse nkugurire agacupa. Murakoze tuzaba. Mwirirwe. Sawa sawa Imana ibarinde. Namwe mugende rero murebe ko. Muze.